Anje ni indumbi. Muntabare. Nibikisi. Ngaho bivuga mu izina rya Yesu Bikira Mariya w'ikibeho ibi bintu twabyita ngo ikira mwana wa igirayo Iduka naraye mu kabari wagira ngo bazimwinitsemo n'ibindi biki mwana we umuntu mu kabari agataha bamukubitiyeyo yambaye ubusa koko ubu uyu ni umugore cyangwa ni umuvumo zamu pereza kuri wowe ushyire muri kariya kazu kawe ubwo nizimara kumushyiramo turamenya ibye ariko mukaka mu gitondo mvunguye nsanga umuntu ni indumbi ndahaye ngewe ndaruhare mfitemo mama reka umujyane mu nzu namara kuhanutsa urahakoropa manzi sigaho umwana we wikora enda mwana ushi urajyana he pereza imabuja zamwakiye mbese n'uyandumye hano nyamuhi
ngo urashaka amazi yo kunywa zakwakiye maraya we ati igikombe zamu ndaramutse numvise ko hari n'igitonyanga cy'amazi wamuhaye zahita usezera ku kazi ubyumvishe mukecuru wiki ni nyina wa nyoko ngaho bingumi basi cyangwa ube mwana duna nawe shira amakuru y'iminsi ni meza iminsi myinshi warakuze wabaye inkumi uzi ko naguherukaga kera akana gato gusa ntabwo ari cyane nahise Mariya mama ushatse kuvuga se ko ibya mama utigeze ubimenya ibiki mama ntabwo akiba inaha mu Rwanda asigaye aba hanze nahise hano wabana nande ubu ngubu ndi njyenyine ariko nabanaga na tonto Manzi gusa yarambwiye ngo n'iminsi izaza ko mwatuye kubana iwe mu rugo ndakeka igisubizo cyanjye kibonetse kujya kwa Manzi nicyo gisubizo cyanjye harakabaho ryangwa mbere rya mabinga ese shira ugira telefone ndayigira zana nguhe nimero zanjye uzajya umpamagara uzampamagara mbere y'uko ujya kwa Manzi nzagira icyo ngufasha sibyo nzagerageza uko nshoboye kose gusa nimugoroba ndazakubebura aza kubona nimero zanjye shira reka ngende noneho nihutaga ubwo nzajya kubona mbona urampamagaye murakoze cyane mabuja mbwira ndari ngambisha ndari mbwira amazi ko kunywa mabuja amazi ko kunywa zamu ubaye iki zana amazi we urashaka gupfa cyangwa urashaka kumushyira amazi numva umbwira ko ashigaje umwuka wa nyuma perezida
wumvise amagambo nkubwiye ntabwo nzongeramo coco
nasoni muri cumi ugenda urize wowe mwese mubanire ushyigikiye ibisambo niba ari n'igisata niko nta soni mufite kugeza aho niyo yaba ari umujura ntabwo mwamushyikiriza ubutabera uje hande nta soni nitwe bambere n'abayobozi umva ni iki yabibye gituma mwica umuntu bingana ni iki ko atujya amafaranga menshi cyane ni nta nubwo nzi umubare wayo nta soni uri mu biki yakuwemo ntabwo ari inka ntabwo wamuvugiraga reba telefone rero nta telefone urayizana abwira mureke mbabwire mwabana mureke mbabwire mumbabarire mva mwabahungu telefone yabibye yuzura amafaranga ngahe mbabarire reka nkubwire wowe wigize kubikiza urayafite mva mubwire ukabyara we mbabarira ayo mukuye murayakuye reka mbaha ayo mfite aha yose muyajyane reba n'ishakoshi yari yayitwaye oya ntabwo yayitwaye mumbabare mwokabyara ndabingi ayo mafaranga afite yose ngiye kuyaba ariko mumureke yase nangahe dore nandi ariko mwikica umuntu asaguze telefone mbabarira ukabyara we ubusa uko akubwira ko ntayo afite none kumwica niwe muto ndayo nukuri ndayo muvyeyi reka tubikorere no mu mama ariko igisambo cyo urekeraho ukabyara we ntari nukuri ndayo
uteganyijwe ye zamu niki wowe zamu niki umva ndeba hano ndeba ihangano ndeba Babarira bose babarira mfite inzara ntacyo mfite inzara haguruka shaka ikintu wanze ubikureho n'ikindi gihe umunsi wongera uzisanga mu gihome none umugore w'umutindi gusa ko avanyishe ndakatorama aha ndatujya mu kanwa
mabuja ni biki mabuja mbona ndaguri kubona mbona amahinga data ni biki na mama kabyara ndakubona mbona zamu mbere ko tuganira nashaka gusaba imbabazi ko bya bintu byabaye bushize nanjye ntabwo nzi ukuntu byangendekeye kabisa ntabwo ari ngombwa kunsaba imbabazi icy'ingenzi ni uko wamenye ko wakoze amakosa ubwawe ukihana ahubwo twagakwiriye kureba ibijya mbere tukanagura bizinesi. saba urakoze cyane ikintu nashaka ko tuganiraho ni ukugira ngo ndebe ukuntu twahindura imikorere tugana bizinesi umenya aho nyine tujyana ahantu nkwereke ahantu ushaka kuzagura kugira ngo ikintu twahakorera. wabonye se mbisobanukiwe gute kandi ntaranabyigiye? nabibonye kubera ko aho twatangiye gukoranira nabonye ko birimo bigenda kandi nabonye ntera imbere bivuze ko nungutse niyo mpamvu nifuza ko twajyana abantu ukahareba ukareba icyo twahabyaza umusaruro hanyuma tugakomeza. nta kibazo kuko burya bizinesi ni bizinesi nsange nta kibazo. urakoze cyane kuba byumvise. rero n'isaha zigeze nataha. ntacyo reka ngugezeyo hanyuma utaha nyine tuzajya tugira. Pureza? Nduza mabuja. Mabuja arazanzamutse. Arazanzamutse ariko ndareba ndanabona. Niki kuhindutse? Ndanahunyiza nini se kabaye impu. Hasoni urazana amarangamutima y'ikiriya gikomora cy'umugore. Mama, ndakwinginze Fabiola ntagire cyane ndagusabye banzu unyemerere ko atazongera kwitwa umukazana wanjye. Mama, ndabikwemereye ariko Fabiola ni mumuzana mu nzu. Zamu Pureza genda umuze. mve muzana hano. Genda. Fabien, ufite umwanya muke muri gahunda ya bizinesi? Bose wakihangana ko hari gahunda nari mfite mu rugo tukazajyayo ikindi gihe. Sorry. Nibagiye ko umugabo wawe yazutse. Ngo? Ibyo ushatse kuvuga se ni ibiki? Pardon basi niba nkubwiye nabi. Ntabwo byo nari ngamije. Boss,
bose umeze neza nta kibazo be urankunda ndagukunda cyane urabitije ukuri mbicyo nshaka shiri nashaka tubana mu minsi ya vuba siyo ndishimye bebe shaba love you too ndagukunda cyane Ni karibu. Mzee
uyu mukobwa yitwa Sheila nyina wabo mu mahanga turaziranye cyane nuko rero nawe mumwakire mu muryango tuguhaye ikaze mwana we murakoze sabira wake ntaziwe aroko kimeze mama mama niki cyakubayeho ibyo nakubwiye ntiwabyumvise Fabio amakuru ni meza murakomeye mu rugo nta kibazo ubu se ndahera hehe bwira umuvandimwe wanjye ko ntareba Fabio karama amahoro ariko Fabo nawe ninjye uzahoraga mu gahinda gusa ku kibazo yarimanze nkaba naramubonye ubu mbayeho neza mu munezero nishimiye kumva ayo magambo ko wishimye kandi umeranye neza n'amanzi ubuyobozi buracyakurikirana abari bari inyuma byibura y'umugabo wawe Manzi ndizeye ko igihe kizagera abari babiri inyuma bakaboneka ibyo rwose nje kugutumira muri graduation yanjye kandi no uzanyakira n'abashyitsi ibi ni ibiki koko ese ndakora iki ntacyo agomba kumenya sezeranya ko uzaza kandi uzazana n'amanzi Fabo nawe ibyo ntabwo ari ngombwa ahubwo kuhagera n'inshingano zanjye kandi ndagusezeranyije nzahagera Fabio ndishimye sinabona uko nabikubwira kuba uzazana n'amanzi biranshimishije cyane iyaba wari uzi uburyo mbayeho ariko ntacyo nakubwira murakoze reka nsubire mu rugo ngaho agenda ntabwo ngo yerekeje nawe uwo munsi mbabarire muvandimwe kuba nkubeshye nta yandi mahitamo ufite
kuki utakunda amata shira? Mama nicyo narayenyweye menshi nanywera mu gitondo na nijoro. Agasama nawe akunda ko ubu se urabona nakubeshya. Mbeshya mwari mwibingiye se? Ako ubwo ntabwo mubeshya. Nezirika cyane. Bandusinzire mwereke. Ndanditse. Nyine bandusinzire nete niko. Kimbere. Siko twasezeranye. Nagiye se. Nese ushera ugiye gutuma nirukanka koko? Oya, nagaruke kamfata. Abatanyine. No fatite gitwara kose. Shira mama bari. Mama. Mbwiza ukuri koko byagenze gute? Shira. Kare mama. Ibibazo by'isi mwana wanjye. Mama ni ibiki koko? Ariko mama, umubyeyi wamuhoye iki koko? Ubu koko waramurebye ubona ari ukwiriye kuba impumyi? Ndebera uburyo abayeho muri uru rugo.
we kutarura ngo urye nze nta kibazo uryoherwa ahubwo njye numva ameze neza nta kibazo Mama uri kurira? Ni iki kikuriza? Umuntu waremye uramwanga, n'isi waremye ikamwanga, n'ibiyiriho bikamwanga, n'umugabo we akamwanga, n'umwana w'imfura ye akunda nawe akamwanga. Mana ukamwanga birenze urugero, kugeza n'aho yifuza kubaho nta nyina afite. Kandi Mana uzi ko akabura ntikaboneka ari nyina w'umuntu. Mana watabaye Fabiola, byibura ukibuka ko yageze kukumenya atarambara umwambaro wa Satani. Mama, akira ubusabe bw'umuhungu wanjye nkunda, kandi umubabarire ibyo akora byose kuko nta na kimwe azi. Cecekaho, kinigeze nkubwira ngo nsabire, wakisabira yuko nawe rwupfuye atari wewe. Brian, byarangiye ubusabe Imana yabwakiriye.
mbabarira sinari nakubonye erega disi kubera yuko utabona ni nayo mpamvu utanagaragara ubu se disi ako gakanzu ariko konyine ufite uburamera ute koko kandi ntiwemerewe no kujya mu cyumba cy'umwana wanjye ni nako kende yaguhitiyemo kugomba kwambara konyine urabigenza ute urajya he niwe mbaza nizere ko upfuye amaso ariko utapfuye amatwi kumva sibyo ndakubaza urajya he ukigwa umuhanga nk'ukuzanira fata Fabio nizere ko utambonye ariko ushobora gutega amatwi kumva ibyo nkubwira sibyo uhereye umunsi ndakwiyamye mu cyumba cyanjye ndakwiyamye mu buzima bwanjye n'impuhwe nkeya nkugirira ni ukubera nzi neza ko wambyara umwana w'umuhungu naho nta zindi mpuhwe nakugirira ikindi cya kabiri nkeneye ko uzagenda ukababazwa nk'uko nababajwe ugenda ujya wirirwa ubungera nka roho mbi wirirwa ubungera nk'akabwana wanyumvisha rekeraho natwe wateje mu nzu yanjye sigaraniye yonyine ari uzaza wambaye usigaraniye yonyine wambaye mbere n'inyuma n'iyo uyisezeye urushya ntabwo biriya
rekera aho birashya bigerayo cyangwa nawe ushya tariraho ibyana by'ibinyendaro ni imyaku abazana mu wakoze munsi ugashya ibyo bijabo aho sigara wote hoki tugende mwana we hoki twigende wasiruta Jenny Oui, umeze bite meze bonne. umeze bonne Mwese be kuri iriya gahunda nyine twavugagaho wumva watanga impano yangahe impano Chérie wowe urumva natanga angahe nka miliyoni imwe miliyoni Chérie kubera ko ari wowe n'ebyiri nazitanga ndabikunze ubona ko icyo ngaha ndakurambiwe singushaka ahangaha sohoka nangaha sohoka ndakubwiye ngo sohoka ntabwo ngushaka ahangaha nari kubwiye inshuro nyinshi ndakwanga n'ubu reka mbigusubiriremo sohoka va ahangaha genda ngo ndakwanga inshuro igihumbi sohoka va ahangaha genda dani uranyaga dani ntabwo ushaka ahangaha urakoze cyane dani urakoze ntabwo uzongera kuhambura
nta munyamashuri ugira ukamuzehe arakomeza ntawe se kuko yize primaire bareza ni abasaza babonyemo bangana yiga amashuri seconde arangije kaminuza ngo arashaka gukomeza kwiga ariko aracyari muto ashaka akoze sinabonye abasaza tungana nabo barangije uyu ni igihe cye naho undi saydo nawe ashatse urahasubira kwiga rega ariko nubwo imisatsi itangiye kuza ari ibiri ariko papa mama ko ntamubona twamusize hariya gusa we yari afite umurwayi kwa muganga yagiye gusura kugira ngo abanze arebe uko bimeze ariko araza guca hano ntugire ikibazo urumva yahabura twaga ijambo mwakoze kuba mwaje kumfasha mu kirori cy'umuhungu wanjye Fabrice amaze igihe kirekire yiga nubwo jye hagati nanyujijemo nkarwara asinkurikirane imyigire ye ariko ntiyacitse intege yarakomeje uyu munsi urabona ko twishimye kubera ko arangije kaminuza mu ishami ry'amategeko muri make rwose ndabashimiye twaramukanye kuva mu gitondo nubwo twiyakiriye ariko bibaye ngombwa ko tucana hano tukinegura mu rugo rw'umwana kugira ngo rwose tumwereke ko tukimuri inyuma ubwo rero ni ukuvuga ngo nabashimiye rwose mwakoze nagira ngo nubwo mumaze kwiha amashyi rwose mwiyongera ayandi ahubwo se kurabire rwose ndabona pasiteri asigaye azibera pasiteri se muri eglise ni umunyamasengesho ukomeye abe barasara babyitaga ngo ni amatora buriya twasenze amasengesho menshi kugira ngo uve hariya numvise ko hari abantu basengeye cyane muri ubwo burwayi bwanjye uzamfashe ubanshakire bose uko bangana tubashe kubegera ngo bashime ni ukuzabanyereka ahubwo nkazabashimira kandi dukomeze no kuryoherwa turaryoherwa ndarangije ariko ndanatangiye tangiye iki kwiga biracyakomeza na masters gukomeza na profeseri none se urakiga kandi kwiga ntabwo bijya birangira nka metirize icyo nshaka kukubwira wowe fata rino gi urishyire mu mufuka kandi nirimeneka kakubayeho usigaye kamwe reba ku rutoki Fabri ese yarangije icyo nshaka kukubwira uriya nta nubwo azakira nta n'uwamenya ko uriya atabona none rero mwana wanjye icyo ugomba gukora shaka impapuro z'ubutane tuzimusinyishe ku ngufu urumva kuko nava hano akabona ubuvuzi muzahangana
nimumara rero gutandukana nta n'uzamenya ko yahumiye hano. ariko mama reka nkubwire ibyo bintu uvuga ntabwo wabigeraho ku giti cyawe. ibyo ni ibintu bikurikiranwa n'inzego zibishinzwe, bikurikiranwa n'inkiko. urumva? ubwo rero turasabwa kwitonda tukabishyikiriza inkiko, icyo kibazo kigatangira kigakurikirana. nawe ku giti cyawe nta kintu wageraho. siko ari byo koko tuzabikora. mama reka nigire gusenga nubona amatara nawe. nigire gusenga mwana we, none se ko duturiye urusengero? Mana ureba ibyishe n'ibigaragara, Mana ureba ibyo tutazi. Nicaye ahandi imbere yawe Mana, ndakutakambiye, ndakuririye kuko uri Imana. Uri Imana nyiri impuhwe, ukaba n'Imana nyiri imbabazi, ndetse ukaba n'Imana nyiri ibihano bihambaye. Mana ndagusaba imbabazi z'ibyaha nakoze, ndakwinginze Mana, ngarurira icyizere umugabo wanjye yangiriraga. Ndakwinginze Mana ngirira impuhwe, unkize ubuhumyi nk'uko nanjye numvishe ijambo ryawe. Nyagasani Mana, ndabizi ko uri Imana ikomeye, wowe waremye isi n'ijuru. Iri ibanga ryawe Mana, niko nanjye nabonye ibyo byose, nemera gupfukama imbere yawe Mana nkutakambira. Nemera icyaha nakoze, saba imbabazi. Ibyo byose mu kwemera ndakwinginze akira ubusabe bwanjye no gutakamba kwanjye Mana, kandi ibyo byose nabyemeye nkwizeye. Aka kanya ndagusabye ngo wakire gusenga kwanjye no kugusaba Mana. Urakoze uhabwe icyubahiro. Mama, ndi kureba. Yo, gusa ntabwo nzigera mbigaragaza.
cishwa ha tucoka fata sinizi mpapuro fata ikaramu sinya ha sinya kuri izi mpapuro sinya ubundi ibi n'ibiki uri kumva munsi ndashaka ko usinya ubutane n'umwana wanjye ntibishoboka dore mbese kudasinya ntabwo ndi ikigoryi cyo kugira ngo muze kwirirwa musinyisha ibi ngibi nimukenera ko nsinya muzajya mu mategeko ibi ni biki izo mpapuro zikwiye ubwo aho nazikwiye ni ngewe uhazi mama ibi bibaho divorce ntabwo isinyirwa mu rugo niko uragira ngo bazamfunge mwana wa urakubeshya ndakakubura nimba ntabwo bazagufunga rwose ndashaka ngo bimenye ibi bifite inzego zibikurikirana biva mu rwego bijya mu rundi kandi bigakurikiranwa n'inkiko ntabwo ari ibintu fajyaringa nk'ibyo wakoze ngibi ntabwo ibi ngibi mbyemeranyaho nawe rwose ubimenye wakumva ko naguhaye ubutware ugeze no ku rwego rwo gukora ibi koko ku mwana wanjye nawe
Fabio. Fabiola. Fabio. Fabiola.